Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Uyu munsi w'isengesho tugiye kufunguza urufunguzo rwa Zaburi ya 98, mudukubone 97. Ikaba ari Zaburi rero ivuga Uhoraho aje mu ikuzo gucira isi urubanza. Uyu munsi rero iyi Zaburi turayisengamo dusabira kandi abeza kw'isura. Nyagasani Yezu yarambwiye ngo dusabire abantu beza, ntabwo ari abibwira ko ari beza, ahubwo abeza, kuko bariho abafite uburanga. Reka mbivuge mu kindi Kinyarwanda, n'abafite uburanga nita ko buhebuje mu isi y'icyaha. Abeza rero muvandimwe, buri wese ni mwiza, nanjye ndabyemera. Buri wese ku isura ye ni mwiza, kuko Imana ikurema ikurema ikwishimiye. Nyamara ariko hari icyo twese duhurizaho, nuko hariho abeza ku isura. Ababeza ku isura rero ndabasobanura cyane cyane wenda mereye ku marushanwa akunze kubaho ku isi yose, bakavuga bati bari gushaka wenda misi, wenda mu Rwanda tuvuga misi Rwanda, ahandi nabo bagashaka misi waho. Ni ukuvuga ngo abakobwa beza bitewe nyine n'ibiba bikurikijwe bashaka uwo mukobwa, barebamo umukobwa urushije abandi uburanga ariko n'ubwenge, mbese umukobwa mwiza. Ntabwo rero abakobwa bose bitabira iryo rushanwa, kubera ko hari ababa batujuje ibisabwa. Abo bujuje ibisabwa rero uyu munsi nibo tugiye kwita abeza. Ba bantu bavuga bati irushanwa rirahari, ukumva warijyamo kubera ko ibisabwa ubifite. Hari n'abandi bantu rero baba ari beza ku buryo bw'Imana, ariko mu isi tubabonaho inenge mu buryo bw'uburanga. Abo ngabo rero ntabwo tubita beza. Abo tugiye gusabira uyu munsi ni ba bandi nyine bafite uburanga, njye navuga ngo bukwije, bwikwije, bwuzuye, ureba ukaburaho inenge mu buryo bw'isi. Iyo mvuga rero abeza, ntabwo ndi kureba imbere, turi kureba inyuma ku gihagararo, kuko ubwiza bw'imbere butandukanye n'ubw'inyuma. Ntabwo rero turi kureba ubw'imbere, kuko ubw'imbere ntabwo tububonesha amaso, ahubwo turareba ubw'inyuma. Hari umuntu umwe bigeze kubaza bati se aho gukunda umukobwa mwiza no gukunda umukobwa ufite umutima mwiza wahitamo uwuhe? Igisubizo yatanze yaravuze ati twebwe ntabwo dufite dereyo X zirebamo imbere. Ku bw'ibyo rero njye nareba umukobwa mwiza ku isura. Batese kubera iki wareba umukobwa mwiza ku isura? Aravuga ati rero umubi ku mutima birashoboka ko wamwigisha ukamuha ingero nziza agahinduka, ariko umubi ku isura ntacyo wakora ngo ahinduke. Ubyakira uko biri, ukamukunda uko ari, kuko ntacyo wabihinduraho. Yavugaga rero hanini ko imbere hashobora guhinduka, ariko guhindura inyuma bigoye. Tugendeye rero muri logique y'uwo muntu, tugiye gusabira abeza ku isura, abeza ku gihagararo, kandi bariho. Nyagasani Yezu rero yambwiye ababeza, ambwira ati mubasabire kuko nabo bararuhijwe muri iyi si y'uyu munsi. Muvandimwe mwiza, ukuntu Yezu yabisobanuriye, yambwiye ngo rero aba bantu bitwa beza cyangwa se beza, mu by'ukuri bahetse umusaraba ubavuna. Kujya ahantu hose ari wowe bareba, ukubonye wese akumva hari icyo yakubwira, wahanyura ku bantu ukabona bose barahagaze barakureba, wakwicara ahantu ugasanga bose bakuhanze amaso, ubwabyo byakabaye bimutera ubwo bwibone bwinshi. Hari abakobwa rero batabikunda, cyangwa se abasore, cyangwa se abagabo, cyangwa se abamama badakunda icyo cyubahiro kimeze gutyo cy'isi, bikabajena.
hari n'abandi babishaka ariko ntibabibone kubera ko icyo aba bantu bareba kuri uwo mwiza we wenda ntacyo ufite. Ariko Nyagasani Yezu arambwira ati aba bantu ni abantu baba bagowe kuko bahura n'ibishuko byinshi. Muvandimwe mwiza, kugira ngo ubyumve uko Nyagasani Yezu yabimbwiye, reba ibishuko uhura nabyo kandi wenda ushukwa n'abakeye. Noneho reba wa muntu mwiza uzatambuka abantu bose bakamureba, aho anyuze bose bashaka kuvugana nawe, wumve ibibazo ahura nabyo. Ashukwa na benshi kandi wenda hari igihe aba ari mwize inyuma mu mutima imbere ntakirimo, ko nabyo birashoboka. Ubwiza bw'imbere n'ubw'inyuma buratandukanye nk'uko nari maze kubivuga. Yezu rero arambwira ngo imbere hari igihe nta kintu kiba kirimo ariko inyuma agaragara neza. Ibyo bigatuma rero agira ibishuko byinshi cyane, kubicika bikamugora. Arambwira ati aba bantu baragowe, nubwo mwebwe mubyita ibisanzwe ariko aba bantu baravunika cyane. Muvandimwe mwiza, mu gusobanura abeza byasaba wenda ko dufata ikiganiro kirekire tureba ku bwiza, ariko mu magambo makeya mvuze ndizera yuko wumvise ubwiza turi gusengera uyu munsi cyari cyo, kandi wumva ikibazo abeza bafite. Urebe abavuga ngo ntago ari beza cyangwa se umwiza uciriritse, urebe ibibazo ahura nabyo, ibishuko, abashaka kumutwara mu buryo ubu n'ubu, kumukinisha se amafilime, kumujyana se ahanaha, kumukoresha se amapubulisite. Mbese umuntu mwiza aba ari umuntu isi ifiteho imishinga myinshi. Uwo muntu rero ntago aba yorohewe mu by'ukuri, ntabwo aba yorohewe. Usanga nyine ko nawe biba bimuremereye. Igihe kimwe nigeze kujya ahantu mahurira n'umwana w'umukobwa mwiza pe. Noneho rero umuntu araza arahamusanga aravuga ati wa mukobwa uri mwiza. Umukobwa aravuga ati ariko ati reka mbabwira ati singiye kubabeshya ati iryo jambo nararihaze. Ati nararihaze ku buryo numva ntishimira n'umuntu urimbwira. Ubwo njye nagiraga ngo arabeshya ndamubaza se kubera iki. Arambwira ati reka nkubwire mama we ati kuva ndi umwana muto nzi ubwenge, natangiye kumenya ubwenge bambwira ngo uri mwiza. Murabambwira uri mwiza, ngendaho se uri mwiza ati numva narabihaze. Ati kuko naje no kumenya ko ubwiza atari wo mugisha. Ati numva ntabyishimiye. Uko nabonaga abivuga nabonaga bikwiye ku mutima pe. Kandi nibyo koko uwo mwana w'umukobwa nubwo ari mwiza, ariko nagiye menya nyuma ibibazo yagiye ahuriramo muri ubwo bwiza bwe, nsanga mu by'ukuri koko yarababaye. Nasanze ari umukobwa mwiza, ariko mu makuru ye bavuga yuko ngo yavutse mu muryango mwiza na wonyine ababyeyi beza, ariko babanye nabi. Bituma rero naho amariye gukura abantu bose bamubona ko ari mwiza, ariko nta musore umwegera. Batinya nyina, mama we, kuko mama we ari umugore ushira isoni cyane, mbese ntabwo ari umugore ngo woroshye. Ugasanga ni na famiye itazwi neza mu buryo abantu bamenya famiye, kwa kundi bavuga ngo famiye yitwara neza, mbese ugasanga ifite isura itari nziza. Ubwo mwana we ni mwiza pe, utamenya ayo makuru ni mwiza rwose, ku kigaragara ni mwiza. Ariko nubwo naje kugenda nganira nyine n'abantu bavuga baturiya mwana ibyo avuga ntabwo abeshya, kuko mama we niwe muntu mubi muri quartier dutuyemo, mbese ni mubi arazwi. Bari abakobwa burya nta musore ushobora kandagira muri harugo ngo agiye kubarambagiza kubera imyitwarire ya famiye. Mbese muri make ubwo bwiza nibwo njye navugaga cyane. Ariko hari abantu baba bafite umusaraba, cyangwa se reka mvuge ngo baremerewe n'ubwo buranga. Abo rero tugiye kubasabira. Muvandimwe, natinze ngusobanurira abo beza tugiye gusabira kugira ngo ubasobanukirwe. Abeza rero barimo ibyiciro bibiri, ko Nyagasani Yezu yabanyeretse uko isi twebwe tubabona ko ari beza, ariko barimo ibyiciro bibiri. Harimo icyiciro cy'abeza batabiha agaciro rwose, bumva nta n'icyo bivuze.
icyo ni icyiciro rero nacyo kiriho. Hakaba hari n'ikindi cyiciro rero cy'abeza, babiha agaciro kandi bakanabigendera ndetse bakanabikandagiza abandi bantu. Icyo nacyo ni icyiciro kiriho. Muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru, ibyiciro byose by'abeza tugiye kubisengera. Turavuga abeza ku isura, wenda tuzagera igihe cyo gusengera abeza ku mutima, ariko uyu munsi abo nyagasani Yezu yambwiye n'abeza ku isura cyangwa ku gihagararo. Birashoboka ko nawe waba urimo cyangwa se utarimo, ariko uko byaba bimeze kose aba ni abantu bakwiye gusengerwa, cyane cyane yuko imisusire yabo itera abantu benshi benshi ishyari. Rwose ugasanga abantu baramukunze abenshi, ariko hakaba nk'abantu b'urungano rwe, cyane cyane nk'iyo ari umugore usanga abandi bagore batamukunze, cyangwa se yaba ari umugabo ugasanga abandi bagabo ntibamukunze. Mbese kubera icyo kintu, ubwiza uburanga hari igihe bujya buba ikibazo, hari n'igihe buba igisubizo, ariko hari n'igihe buba ikibazo. Ubwo rero abo bantu bararemerewe pe, kugera ahantu udashobora kwihishira, udashobora kwihisha nk'abandi, aho ugeze hose bamenya ko ari wowe uhageze, ntabwo ari ibintu byoroshye. Hari umuntu nigeze kumva bavuga ko mu bihe bikomereye u Rwanda yari umukobwa mwiza cyane, kuko nyagasani yamugiriye ubuntu, burya ikizakurokora kiba gihari, yarokowe n'uburanga bwe. Ariko tuganira yarambwiye ati ntabwo byari binyoroheye, sinashoboraga kwihisha nk'abandi, nageraga ahantu bagahita, mbese uwo musozi bagahita bamenya ko hari umukobwa udasanzwe wahageze. Ati ntibyari binyoroheye pe, bagiye bagerageza kumwica inshuro nyinshi. Umusore umwe akamureba akamubwira ati umva umukobwa usa gutya ntabwo natinyuka kumwica, genda uzicwe n'abandi. Ariko arambwira ati mu bintu byandemereye cyane, ikintu cyitwa uburanga cyambereye ikibazo gikomeye, sinashoboraga kwihishira, nageraga abantu bakaba bamenye, ba bandi bashaka gufata ku ngufu, wasangaga uwo mukobwa mwiza kurusha abandi ari we bose basa naho barwanira, mbese ni ibyamubereye ibibazo. Ubwo rero icyo navugaga muvandimwe, ndizera kuri kucyumva, mu by'ukuri twebwe ku isi tubibona nk'ibintu byiza ndetse tukanabyifuza, ariko ababifite kenshi rimwe na rimwe, ntabwo wenda navuga ngo ni bose, ariko abenshi hari igihe bibabera n'umusaraba. Muvandimwe rero, ibyo ngibyo bitubwire ko gusabira abeza ku isura ari ibintu bya ngombwa, aho kwifuza gusa nabo nk'uko duhora tubivuga, ahubwo twifuze ko bagira amahoro, maze nabo bakarushaho b'indabyo nziza zitatse zibaye umutako wo ku isi. Tubasabire rero bavandimwe. Uhoraho aje mu ikuzo gucira isi urubanza. Nimuririmbire Uhoraho indirimbo nshya, kuko yakoze ibintu by'agatangaza. Indyo ye, ukuboko kwe k'ubutagatifu byatumye atsinda. Uhoraho yagaragaje ugutsinda kwe, atangaza ubutabera bwe mu maso y'amahanga. Yibutse ubuntu bwe n'ubudahemuka bwe agirira inzu ya Isiraheli. Imipaka yose y'isi yabonye ugutsinda kw'Imana yacu. Nimusingize Uhoraho ku isi hose. Nimuvuze impundu kandi muririmbe. Nimucurangire Uhoraho kunanga no mu majwi y'indirimbo. Mu karumbeti no mu ijwi ry'impanda, nimusingize Umwami Uhoraho.
inyanja niyorome hamwe n'ibiyirimo isi yose hamwe n'abayituye inzuzi nizikome mu mashyi n'imisozi ivugirize impundu icyarimwe imbere y'Uhoraho kuko aje gutegeka isi azacira isi urubanza rutabera arucire n'imiryango mu butarenganya bwe amina Nihasingizwe nyagasani mana Israheli kuko yasuye umuryango we akawucungura tugushimiye nyagasani imana yacu tugushimiye ibyiza byose uhora utugirira tugushimiye ku isi ari yawe wayitatse uko ushaka wayihaye abantu beza batuma irushaho kuba nziza turabasengera rero muri aka kanya nyagasani imana ikomeye mana ishobora byose mana ifite ubutware mana yo kubahwa rwose haleluya turagushimiye ku bw'abeza waremye muri iyi si ukabaha isura nziza ukabaha igihagararo cyiza hari abo turebesha amaso tukavuga ngo wagira ngo bariremye mana nziza wabaremye uko ushaka ubaha uko ushaka ntacyo wabimye kubera yuko wabikoze utyo turabasabiye rero uyu munsi dusabiye icyiciro cy'abarimo ariko kandi babibabariyemo kubera impamvu zinyuranye hari abeza badashaka kwitwa beza hari abeza bashaka guca bugufi gusa kugira ngo icyubahiro kibe icyawe mana rero barajya kwiha imana bagerayo bati ntakiha imana satya yajya gushaka yagira ibibazo bati ntakagira ibibazo satya mana ubwiza n'uburanga bukamubera ikigeragezo uwo rero uko yaba ameze kose ndamusengeye mu izina ryawe yezu ndasenze kugira ngo ibyo ari byo byose bimwirukaho ibyo ari byo byose bimubuze umunezero n'umutekano mu mutima bikurweho mu izina ryawe yezu ndasenze nsabiye uwo muvandimwe ufite uburanga nsabiye uwo muvandimwe wumva yishakira guca bugufi ariko isi igakomeza kumuzamura ikomeza kumuzamura yezu rero niko nsengeye abeza kandi babyishimiye babandi bashaka
ushaka gukandagira abantu bifashishije kwa ruko ari beza abo rero nabo ndabasengeye mana ndabasengeye kugira ngo ubwo bwiza bwe kubabera impamvu yo kuba kure yawe ahubwo bubabera impamvu yo kurushaho kugusingiza bubabera impamvu yo kurushaho kukurata bubabera impamvu yo kurushaho kugushima bubabera impamvu yo kurushaho kubona uburyo wabagiriye neza abeza bose mana ndasenze mbasabiye umugisha ari ababizi ari n'abatabizi ari ababyiratana ari n'abatabyiratana ndasenze bose mbasabiye umugisha mana kandi ndakwinyize kugira ngo babe benshi mbega ukuntu ari beza mana mbega ukuntu igihugu gifite abeza kiba cyarahiriwe mbega ukuntu ihanga rivuka amabeza riba ryiza mana igihagararo turagikeneye mana igikundiro turagikeneye mana ubwiza burakenewe niyo haleluya niyo mpamvu nsabiye ababyeyi bafite abakobwa beza ndasabira ababyeyi bafite abahungu beza ndasabira abahungu beza ndasabira abakobwa beza ndasabira abamama beza ndasabira abagabo beza ndasabira abana beza mana ndasabira n'abasaza beza ndetse n'abakecuru beza haleluya haleluya uwari we wese witwa mwiza kw'isura wawundi ufite ubwiza bureshya abantu bwa bwiza bukurura abantu mana ndamusabiye haleluya nk'abagenzi bagana mu ijuru twifitemo abeza benshi kandi turashima ko bahari turagushima mana turambuye amaboko turagushima dusaba umugisha kuri aba beza haleluya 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 amina kugira ngo bagire benshi ubagire benshi mana maze isi irushaho kunezerwa isi irushaho kugira uburyohe isi irushaho kugira ubwiza ubwo buranga bwabo icyo gihagararo cyabo cyiza haleluya haleluya kitubera impamvu yo kugusingiza mwami wacu haleluya ndasabira abantu bafite ishyari ku bwiza bareba beza bakabagirira ishyari bareba beza bikabatera igikomere nyagasani Yesu vura ibyo bikomere biterwa n'uburanga vura ibyo bikomere biterwa n'ababufite cyangwa se n'abababona n'abatabufite bihagije bagahitamo kugirira ishyari ababufite mwami wanjye vura ibikomere kuko uri Imana igira neza uri Imana ivura ibikomere kandi si yose ikamenya ko ari wowe wabikoze haleluya zaburi uyu munsi idufashije kurushaho kwinjira muri wowe mana idufashije kurushaho kumva yuko ari wowe mana ishobora byose kandi ari wowe mugenga w'amahanga uhoraho turagusingiza kandi si yose igusingize nimuvuze impundu kandi muririmbe nimucurangire uhoraho kunanga kunanga no mu majwi y'indirimbo mukarumbeti no mu ijwi ry'impanda nimusingize umwami uhoraho twese duce bugufi ikibahiro n'icy'Imana ari abeza bahagaze neza ari n'abadahagaze neza twese turi ibiremwa by'ibiganza by'Imana kandi twese amaherezo yacu nuko uyu mubiri twambaye uzabora wagenewe gushanguka uzashanguka ibi rero dufite byitubera impamvu yo gukandagira abandi byitubera impamvu yo kumva ko abandi ntacyo bari cyo byitubera impamvu yo kwikuza ahubwo nibitubera impamvu yo gusingiza Imana nibitubera impamvu yo guca bugufi icyubahiro kibi cy'Imana maze uburanga dufite butubera impamvu yo gusingiza Imana ndasenze mu izina rya Yesu nsengeye uburanga bwacu kugira ngo ubu buranga bube impamvu yo gusingiza Imana kugira ngo igikundiro dufite kibe impamvu yo gusingiza Imana kugira ngo ikiza cyose kituriho kibe impamvu yo gusingiza Imana aho kugira ngo bibe impamvu yo kujya kure y'Imana ndasenze mwami wanjye nsabiye abitwaza uburanga bwabo bagahemuka nsabiye abitwaza uburanga bwabo bagakora ibitakorwa hano ku isi nsabiye abitwaza uburanga bwabo bagakomeza kugenda baroha isi mu kaga Yesu mwiza abo ndabasabiye kuko n'abantu mwami wanjye barababara n'abantu bafite umubiri nawo utaka ubabara kubw'ibyo rero mana ndabasengeye kugira ngo ubamurureho imyuka myinshi bagendagendaho ya myuka y'ibishuko wa abandi bose bashaka kubakorakoraho Yesu mu izina ryawe rikomeye ibyo byose ni bibi impamvu yo kugira ngo ibi
ibisingizo byawe birushaho kuzamuka haleluya uburanga bw'abakobwa uburanga bw'abamama uburanga bw'abagabo uburanga bose abo bufite ibyiciro byose by'abantu bagusingiriza uko basa kandi n'abatabifite bagusingirize uko wabaremye maze twese tunezezwe nuko waturemye mu ishusho yawe Yesu rero turanezerewe cyane turagushimye turaguhimbaje ikuzo n'icyubahiro nibikomeze kuba ibyawe Yesu n'ukuri uri Imana yacu boniteka ryose amena bavandimwe bagenze tugana mu ijuru turabaza abantu beza igihembo ivuga gutya ubutekereza nawe abuzi maze ukavuga uti koko narunaka ni mwiza narunaka ni mwiza koko ni benshi pe rwose hani wacu mu Rwanda hari abantu beza pe hari abakobwa beza hari abamama beza hari abasore beza hari abasaza beza hari abakecuru beza hari abana beza mbese ubwiza ikintu kitwa uburanga kirahari rwose ngujya kurisha ijya kurata intwara hera kuzi wabo sinajya kurata uburanga wenda bw'abantu bo muri Somalia muri Ethiopia kuko nibeza pe nahereye mu Rwanda kuko naho barahari benshi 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 beza barahari ariko ubu buranga bwacu tujye twibuka yuko ari ubwo kudufasha kurushaho gusingiza Imana kurushaho kwegera Imana kurushaho kwerekana yuko hari ibyiza Imana yakoze ibyiza nyagasani yakoze nibimurate nibimukuze haleluya icyo nicyo nshaka rero tumurate tumusingize tumukuze mbese ahore hejuru twebwe duhore turi hasi ye muvandimwe bagenze tugana mu ijuru ntitwibagirwe yuko bwa buranga dufite igihe iyo kigeze wijya hehe mu gitaka bityo rero twumve ko guhorana n'Imana ari cyo kintu cy'agaciro gakomeye dukomeze dusenge dusabira abeza abo tuzi n'abo tutazi abo twabonye n'abo tutabonye dukomeze tubasabire uyu munsi n'uwabo nuwabo rwose ntitubatereho cyane cyane ko akenshi twajyaga dutekereza ko abeza badakwiriye gusengerwa kuburi mwiza biba bihagije ubwabyo ni amahirwe uba waragize ni amahirwe nibyo ariko se kibi nawe tujye twibuka yuko akunda kwisirisimba ahantu hari amahirwe agira ngo ayateshe abayafite abeza rero tujye duhora tubasabira abeza tujye tubahora hafi abeza tujye rwose natwe tube ba bantu barwanira yuko icyo kiza kiri iwacu kibungabungwa mu minsi ishize nyagasani Yesu yarambwiye ati rero ubwiza n'uburanga n'ibintu abantu badakwiriye gutindaho no guha agaciro gakomeye arambwira ati se ntabwo ingagi simbi kandi koko abavandimwe ingagi nimbi pe nta buranga zigira ariko twebwe twifitiye abakobwa beza beza bafite uburanga bwinshi bwiza mbese ni beza pe ariko ugasanga abantu barava hehe iyo gihera ba mukerarugendo bakaza gusura ingagi nubwo ari mbi ariko zifite ako gaciro ntibaze baje gusura abo bakobwa beza cyangwa se kureba abakobwa beza isi rero muri iyi minsi yahinduye ikizi gihindura kibi mbese isi ifite uko igenda ariko ibi bikaba bigamije kutwereka yuko uburanga dufite butari ubwo kudufasha gusingiza Imana n'ubundi bwaba ntacyo butumariye kuko nta madovize bwatuzanira bavandimwe icyo mvuze ntikigira uwo gukomeretsa niko njyewe nyagasani Yesu yabimbwiye arambwira ngo rero icyiza abantu bakwiriye guharanira ni ukuba kumwe nanjye ibindi byose abantu bakagenda babireba nk'ibitariho cyane cyane ko iyo ufite uburanga ariko ntugire igikundiro uburyo bwa buranga bukubera impfabusa hari abakobwa benshi beza beza pe beza wa wundi ureba ukamara n'igihe kirekire umureba ubona nta nenge afite ariko ugasanga babuze amahirwe mu buzima kuko nta gikundiro bafite dukomeze ariko nabo tubasabire ntitubatererane kuri urwo rugamba kuko nabo baba bababaye
muvandimwe umubiri w'umwiza n'umubiri w'umubi wose urababara. Umwiza rero ntitukamutererane ngo tuvuge ngo ubwo ngo nakazi ke, ahubwo tujye turushaho kumusengera kubera ko tuzi yuko ubwo buranga ari impano y'Imana. Haleluya, ni impano y'Imana, n'ururabyo rwiza Imana iba yarashyize mu bantu kugira ngo barusheho kuyisingiza kandi koko banezerewe. Iyi Imana iturema twese tusa, ntabwo byari gushoboka ubwo Imana yagiye irema urunyuranyurane rw'abantu kugira ngo bose bashyire hamwe bayisingiza. Muvandimwe mwiza rero, nizeye yuko uri bufata akanya ugakomeza gusenga usabira abafite uburanga uzi. Ariko twiboke ko Bikira Mariya ari we mubyeyi utagira inenge, yabayeho ari umukobwa mwiza w'isugi utagira inenge, kandi ntibyamubujije kubabara muri ya mibabaro, muri za nkota zirindwi zamwahuranyije umutima. Dusenge rero dusabira abeza mu mibabaro bahura nayo, kugira ngo Imana ibahe kwihangana no gukomera. Ndakuramutsa Mariya, uje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, uje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, uje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Bikira Mariya utarasama mu cyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. Mwamikazi wa kibeho, udusabire. Mwamikazi w'uburanga buhebuje, udusabire. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.